Salama man. Salama tonto. Asemane we kwabuze koko. Man, ni iminsi myinshi kabisa. Reba igihe twapangiye no gahunda yo kwiba hano hantu. Nkagushaka nkakubona nkabwa uri witsimbye he. Man rega uwe ni kibazo nta makuru bufite. What? Utambira ko baga kwa Kabuga. Akaga twagira ngo baraguhasa yangura ikirayi. Shabyihorere. Nagiye kwa Kabuga banjyana Rwamagana, banjyana Insinda, banjyana Muhanga, banjyana Karongi. Utambira ko ageze ni mageragere. Aho hafi. None si ibyo byose waziraga iki? Shabyihorere. Twa tuntu twawe se tw'amafutu wanzanagamo ngo two kwiba ngo tukiba ko taxi ngo tukiba po nizere ko atari byo tugarutse mu mani zadiro zawe z'ubu. Ino gahunda ni gahunda napanze neza. Anga ahubwo ikibazo dufite. Twebwe ntabwo twagenda ngo twinjire hariya ngo dukure ibintu turi twenyine. Ibyo biroroshye mani. Hari ahantu hose nanyuze nahuye n'abatipe bafite experience mu kwiba. Umwana wasaka dufasha kwiba hano hantu. Icyo kirazivuye. Reka nze mpamagara umutipe. Okay, none reka nanjye metse sino ngufuri ahita za twinjire. Aka kanya sinanyirwa. Umva ndarushye cyane ntiwabyumva. Twebwe kwikosa. Utwo n'utuntu turi izi byatari. Babarira. Hano se tugiye. Kuko ubusibwa wagenda gutyo inyuma yari kompragongo bari kuzigutera gwa byazavamo koko. Baraye sinabivamo nkuko mbabaje. Ibyihori byo ngibyo. Ufitiye gahunda uyu munsi. Umva ngiye kugenda noge ngenda ku kazi. Kampani yacu ahantu dufite guhanagura. Uzi intebe ukanyibutsa. Harafite intebe zarashaje nta kuntu se wanyihereza nk'abantu bakantunganyiriza intebe zanjye ko zimeze nabi koko zarashaje cyane gusa nabi zisa nabi byatari nta nagusaza birimo ahubwo se wamfashije wenda ukaza kubabwira bakaza kumfasha uyu munsi umva ntacyo genda ndabohereza babiri ako ndizera ko utaza kubeshya cyangwa ni bya bindi byawe genda uragera mu rugo bagutanzeyo sawa birashoboka barananze bibaho se cyabana bakora nk'abasportif pe ariko se ko nasize mfunze ariko sinabitindaho ntabwo nabitindaho she yawe yabaye ikibazo rwanda Simo ndibira umurezi man washuka dufashe ntabwo nako twaruje nta kibazo reka amafashe uri kwica akazi kabisa Take on. Wambaye. Tekanga. Semani, ko ndini tuba wambaye ko. Vuye mu gasport ani imbere. Mu gasport se iyo myenda bagera muri sport. Yeba ni iyo tujyana muri sport. Gaho ndebera man, ndebera kwita. Reba inkweto abayambaye, reba ibisogisi. Kandi ubwo nawe ngo bagiye gukora umubiri cyo bagiye gukora inzoga. Ubu maragiye muri sport man. Cyakora cyo singiye kukubeshye warakoze kabisa wakwe ikigaragara cyo warashoboye nabishimira Imana kabisa akapira none kweri wajyanika kandi kabasoje ndakurayi reka tureke gutinda muri ibyo umva mana ahubwo reka twinje dusore ibindi dukomeze ibikoresho tugire mbafashe nta kibazo abayikise kandi uretse uhagaze ko muri ibintu byose se muri udufashe boss dusohore tugire duhanagura hakiri kare turahanagura ubu niyo gahunda banguka duzane Ariko ndabona ko ari fresh. Bona babwiye ngo musohore intebe gusa. Nk'umuzi haragura kandi no wazanye. Asiye gahunda tuba twajemo wowe. Kandi muri tujya kugabana aravuga ngo tunganye. Ngo tumuhe ngo tungane. Uzikiriya ntebe. Intebe subu. Mba mani kampuri wakazera kuri ekara hariya. Iriya kazunga azaduhamagara ata. Azayaduha iyi ntebe ye. Ino original turayakuramo. Ariko mwereka rutonde tunasize mu nzu. Genda utuzane tugire vuba. Utasubiza mu kazi utazi ikintu cyakuzanye. Kazi se? Kazi nakoze ngiye. Utuza kugira ngo nadusiga. Bino bijoboka bite.
noneho mva nkubwire ahubwo hari ikintu kimwe mbona ntari busige iriya bati ntabwo ndi burisige oya ntabwo twarisige ntabwo bishoboka aka nako turagakuramo ahubwo ikibazo tugira ngo ubone utuntu dufate erega wowe ntabwo uzaguma hamwe tuno dushati ntabwo ukeneye ko twarinda ubuzima reka dukore nimba twaje aha tugomba bakagira ngo byibura intambara ya gatatu y'isi yahabereye turakukumba neza serwakire twaraduke sibyo turi mu kazi aka nta kazi ntukazana ibintu byo guteta wowe ngubu mukore ndenye ko ibintu bikorwa bimeze dukora ibikize dukore nyine wowe twazanye mu kazi ni mutipanze ne ntabwo ari se twazanye mu kazi ibyo twapanze urabizi ntabwo amusobanuye neza none kudushyiraho ibintu ngo dukore agena umunwa gusa usanzwe wiba cyangwa turi kubyiga nonaha manu ndabona ukwiye amasomo kabisa kuko nimba twaje mu kazi ni akazi nimba ubona kwiga bitazagukiza shaka umwuga uguteza imbere twebwe twiyemeje kuza uyu mutipe wanzanye nakubwiye ngo n'umutipe uri seriye ahantu tuje kwiba ni ahantu wumvaga ari ahantu hasanzwe nk'ahantu musanzwe muba mujya kwiba inkoko cyakora cyo ni igikoma turamugurira gusa ubu se urabona bino birimo miliyoni zingahe turashize none wowe ndakubwira ngo ugende umve n'umujura wahinze hari ikibazo barimo baragushaka kandi ni ibyihutirwa cyane rero nari nje kubarira kugira ngo tube twajyana kuko twabahamagaye turababura ubwo nahise mfata inzira yo kuza hano mu rugo nta kibazo turashyizeho operasiyo kabisa tuyigende hano hari abasivile banyinjiriye abasivile bashatse kunyiba ikene kugira ngo tubigishe isomo turashize none nicyo se byagenze gute afande hano abasivile bashatse tubararira ijoro tuzamuka imisozi tumanuka bagize mukazamuka twiba hano afande mutorere gusa ntabwo tugiye tuza kubiba wowe uravuga nkandi twiwe niyo twaba turabajura twiba ibintu wibye iki wowe wibye iki oya njyewe ni uko ndara mu kazi oya ntabwo mwiba n'abantu mwebwe ariko wabikesha dore ibintu byanjye byose biri hanze ibi byose ntabwo twakwibye afande twaba twabyibye bikaba bikira uravuga nimba urwara ijambo Caritas ndari hasi wowe ntabwo uri hasi uri hejuru y'amategeko ndakubiye ko hejuru y'amategeko afande mumbabarire ubwo ndeba mumbabarire ntabwo nzongera ariko ubundi wabikesha ubundi ko afande munda wabica basi urasa gatoki afande wakwica aho ngaho n'ubu ntacyenda kwamaza ni ukuri harasa harasa ushaka ko numva ufite tumujinya mwinshi afande afande oye aho tomborirwa niho urasa ni hano afande iki kwigisha ukuntu urasa afande mugabanye umunwa afande arakavuga ngo muceceke mwese kose sha mwaririnde afande iki ngiki kimaze iminsi muri prison sura kuntu cyogoshe naba nkora amakosa afande rero urayambara amasocks ambaye rimwe bivuga ko wakuze wambaye rimwe wakuze wambaye rimwe wowe bimeze bite afande wambaye mama wawe ukankubita igiti nyigukubitaho afande uko navuye mu rugo batabizi afande okay nimba utabizi baraza kubimenya mu gitondo ari kubika wowe dare kabiri ndashaka no kunyara sha azaniye afande murambabariye se murambabariye amera amazi ubundi ntabwo baherukana koga sha sinzongera kwiba Bora izwa niki? Ziba nzongera kwiga.
Nzongera kwiba. Uzongera kwibaho. Nzongera kwiba. Uzongera kwibaho. Nzongera Mupaje hasi. Baba. Nzande. Vuba. Nzande. Karine cyangwa itiba. Ikibamba sana wapi wewe? Vubaho. Rwafande. Bare kabiri. Zamuka. Kwiba bya mbere, kwiba ni bya mbere, kwiba. Uri biki? Iki ntabwo ni iki. Ubwo bwa mbere ni kwiba. Ikintu cya mbere ni ukwiba. Cya mbere ni ukureka kwiba. Akaba ari abagengo babajugunya muri kiriya cyo. Rwafande. Tubabarire. Rwafande reka nkubwire uzi ko nari ngiye kwiyahura. Jesus is Lord. Ikigo gikemukireka nyihane kumere ko ndi umusirikare. None nakunyisha no gukata. Ubona ari kugeraho. Nabwo muri Ibisambo mwega muzaho niba mwe. Nabwo Jesus is Lord. kabiri wa. Afande wacu. Giye kwabona hari amwe ku cyacu vuba. Ditabara gatatu. Mumbora tarahagire. Rimwe. Wowe sasa ritanga aratatu. Kabiri. Mucobo. Kabiri. Aye mite ba mi. Gatatu. Bazo bana rakwerekeje. Mwana kamubwira umusiba n'ejo muri ntabwo haza.